de nous orienter dans un développement national en ordre dispersé. Abantu babwira ibintu bitumvikana. Ageze ahantu noneho abaprefe bose bagiye bavuga ibibazo. Agira kuri umwe ubusigaye. Mwigeze gukorana mu minsi ishize. Arahaguruka arareba apima ikirere abona ko Habyarimana yarakaye. Aravuga ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika ati abanyagisenyi bambwiye ngo mbwire umubyeyi ko nta kibazo bafite. Nyuma uzi byabayeho ko abaprefe bose babahinduye hasigara we na Zede. Abandi barabirukana. Ngira ngo bariyanga wari ku kibuye niwe bafashije agibyumba birangira gutyo. Ariko ibyo biragaragaza mu mateka aho abantu badashaka bataba abo bari bo. Aho abantu usanga harindura uburi barutema yeze le demagogue ibyo nibyo kwa kayibanda byo. So voilà, noneho rero parimon experience personnelle. Kubijyanye no guhinduka. Ibijyanye no guhinduka umuntu ashobora kwibaza ngo ariko Evode wo muri BBC no muri Minijuste bapfandike. Ni kibazo wenda wakwibaza. Ndaza gufata ntago ari bya bindi Dr. Yamuremye yise byo gushaka umugati. Hari mu bantu bampirimbanye z'ubwigenge bwa Afrika hari umuntu witwa Prince Louis Rwagasore yigeze kuvuga ngo vous mangez je reste sur mes actes et votre satisfaction sera ma fierté. Donc icyo gihe c'est à vous de me juger. Ntabwo ari giye uvuga ngo bimeze gute. Perezida Kagame aza I Toronto muri Rwanda Day yavuze discours yatumye njya gushaka itike ya kare. Yaravuze ngo abahashye ubwenge abafite amafaranga bahashye ubwenge mu buzane turabushaka abahashye ubushobozi turabushaka ariko abahashye imico mibi mu yigumane hano. Bo nisanga mu bantu bahashye ubwenge nibazaga ko burimo gupfa ubusa. Kuko hari abantu warebaga ibyo ukora nge nkunda kwikorera evaluation self evaluation abangwa ariko muri imyaka 5 ngeze hehe kurwanya leta eske ni nge nyine fite team rimwe ugasanga nabantu barashaka kusobanura ibidashoboka namakosa abo bakoze niyo politiki utarayijyamo cyangwa utaranavuka bagashaka kubi gushyira ku mutwe ngo niwe uzi gusobanura ibintu. Mwumve muri 1992 Yamuremye hari ikintu yayoboye cyitwa Sesera Service Centrale de Renseignement. Prime Minister yari Nsengiye Yaremye. Mwigeze mubona umuntu uyobora igihugu kera bo amashyaka hari ukuntu yagabanye za Ministeri Primature ijya muri MDR. Mwigeze mubona umuntu mu Perezida uyobora igihugu ufata intelligence akayishyira muri opposition. Umuntu abari muzima ubwo bucucu se bwo babusobanura bata. Erega ntabwo ubucucu bw'abahutu erega ibyabaye byagega bivugwa ndavuga abahoze bayobora Rwanda bamba barire ntabwo mvuga de manière générale abahoze bayobora Rwanda ndavuga bayobora Rwanda mbere ya 94 kuko abantu bakoze genocide mvuze ko bari ibicucu ntabwo naba mbere ariko ntabwo ndimo ku generaliza ngo mvuge ngo bumve ko hari ikintu kimwe runaka abantu basobanura ndu munyarwanda iyo bashaka kuyidramatiza bamwe barayidenatura bakavuga ngo igamije ku ngo kwemeza abahutu ibyaha batakoze e purtaso ne paroka ndu munyarwanda jewe yaramfashije nk'umuntu kandi niyo mpamvu mvuga ngo jewe ndi igipimo cyuko umuntu ashobora guhinduka cyane cyane iyo ashobora kwiyevaluwa akareba ibyo akora aka avec ces méthodes des méthodes qui se sont avérées inefficaces bo akavuga ati ibi bintu mu bwenge mfite reka ndebe ko nagira icyo nubaka hamwe n'abandi. Kubijyanye rero nagira ngo pour conclure ibyo navuze kuri character y'abayobozi ibyo dukora uyu munsi the decisions we take today inevitably will shape niyo itanga byemezo dufata nibyo bishapinga ejo hazaza h'igihugu cyacu. President yaravuze ati turi Toronto ntabwo twasubiza ibihe inyuma nanjye nsaba amagaranti niba ntawe uzanyishyuza bya kera. Ntabwo twasubiza ibihe inyuma ariko dufite ubwenge n'ubushobozi bwo kugena ejo hacu hazaza heza. President yaravuze mu minsi ishize ati we have to build a country with a character. Niba uri umuyobozi wowe utagira character upima ikirere utekinika imibare ukabeshya ntabwo nibaza ko wagira igihugu gifite character. Afurika yagiye igira ibibazo byo kugira abayobozi bireba
barunduka bakarundukana nibyo bitwa ngo barakoze nabyo bidasobanutse kuko des hommes d'état al exemple y'umuyobozi dufite banyerere n'abandi nibo twagiye tubura ugenda ubona rero muri make aba nababwira ngo urwanda ni igihugu cyiza ni igihugu giha amahirwe buri wese inclusiveness ni igihugu gishobora kubabarira ni igihugu gifite ubuyobozi buhamye ni igihugu mvuga ngo kirakinguye urwanda rurakinguye ariko ntirurangaye kandi nkavuga ngo wisunga umugabo mbwa mugakubitirwa hamwe buriya niko bimeze reka ndangiriza ahangaha yes iyo wisunze umugabo mbwa babahondera hamwe iki gitekerezo ngenga cy'ukubaho kwacu ndi umunyarwanda yarasobanuwe mu buryo buhagije noneho kugerageza kuvuga ngo ariko buriya ihurira he n'amategeko y'igihugu amategeko mpuzamahanga amategeko mu buryo bwo kureba kubirebera mu buryo bwa interdisciplinarité yo kumenya l'interpénétration des sciences sociales ngo ndi umunyarwanda yiplasa hehe amategeko sosiyete zose zo ku isi u Rwanda ibindi bihugu byose bigengwa n'amategeko uhere kuri za constitution les règles implicites explicites explicite amategeko harayanditse haratanditse hari nibindi abantu bavuka bazi byanga bikunda umwana w'umuhungu akura ziko atarongora mushiki we ibyo nta tegeko dufite byanditsemo nuvuga ngo les règles régissent la société mu buryo bumwe cyangwa ubundi hanyuma iyo tugiye kureba noneho nk'igihugu ndahera nko kwitegeko nshinga ryacu tegeko nshinga ryacu mwirangashingiro muri preambule cyangwa preambo haravuga ngo twebwe muzareba andi mategeko yose yanditse twebwe Paul Kagame niko atangira ariko itegeko nshinga ryanditse ngo twebwe abanyarwanda iriya frase ni nayo yatumye dushobora kumena ingingo yahoze ari 101 buriya yari igoye umuntu wayanditse muri 2003 yari sinike kuko yashyizemo ngo ano kenka so nukuvuga ngo ano kenka akaba ngo ni disposition intangible byari ukuvuga ngo iriya twebwe abanyarwanda irabanga itegeko nshinga ni ryacu so nukuvuga ngo twebwe buriya bivuga les générations zahise iziriho n'izizaza ntabwo ivuga bari ubu ngubu gusa so ntabwo rero twazaga kuvuga ko abanyarwanda biyubakiye inzu barangiza bagafunga imfunguzo bakazinyuza mu idirishya bakazijugunya none bakaba badafite uko bavamo ntabwo byazaga gushoboka ahangaha rero iyo ureba les générations futures hazamo n'igisobanuro cy'i concept ya sustainable development kuko ni ukuvuga ngo twihe ibyo dukeneye sans compromettre les générations futures nabo ngo bazabona ibyo bashaka nabo bazashobore kubaho ariko noneho wakwibaza mu bijyanye na umunyarwanda mu buryo bw'amategeko dufite amategeko yihari dufite amategeko ahana ingengabitekerezo ya genocide abahakana bakapfobya genocide amategeko ahana genocide ariko noneho ninza kujya muri ya interdisciplinarité nababwiraga amategeko duruwa ntabwo ari domaine iri autonome ibaho kubera izo bita les sciences périphériques hazamo philosophie hazamo anthropologie hazamo sociologie hazamo politique hazamo amateka hazamo ekonomi y'igihugu niyo mpamvu niyo tuzanye amategeko yo mu mahanga ugaterura ingingo yo mu Bufaransa ukayitereka mu Rwanda rimwe idafonctionne bantu tujya tuvuga ngo ikibazo kiri muri enforcement ahubwo twazanye amategeko adashoboka kuko derrière la disposition hari imico hari coutume hari yo politique hari ayo mateka dushobora kwibaza ngo urebe nko mu buryo bwa diplomasi kuki genocide yabaye nta tegeko rihana dufite kandi u Rwanda rwararatifiye convention sur le genocide muri 75 barayiratifiye bakora bashyira clause donc hari ibyo bita clause de reserve reservation clause bayishyira ku ngingo ya 6 n'9 kandi arizo zahamagariraga ibihugu gushyiraho amategeko ahana genocide ubwabyo la convention the purpose and the subject ni ukuvuga ngo l'objet de la convention en soi yari ugukumira no guhana ubundi rero nta mu mategeko mpuzamahanga c'est le droit de traiter le droit nous la convention sur le droit de traiter ya Vienne ntabwo igihugu gishobora gukora reserve gushyira reserve kuri objet ya convention ubwayo ntabwo byemewe mu mategeko mpuzamahanga ibyo ariko u Rwanda rwarabikoze birakunda wakwibaza ngo byagenze gute bateganyaga gukora genocide bigenda bite baba Faransa mujya muvuga
mu bushakashatsi nsanga bafitemo akaboko. Bo ariko noneho wakwibaza ngo noneho tugiye kureba wenda ku ruhare rw'umuyobozi niho ngiye kugera. Yavuze umuyobozi ukiri muto sinza habipimira ariko nginzi ko ntari muto. Iyo ureba dufite ayo mategeko twavuze hano ibyo bintu byose. Kuki hari abayobozi bafite ingengabitekerezo? Ndi umunyarwanda ubwayo, Rwandan spirit, ishema ryo kuba umunyarwanda, la défense de la nation, gukunda igihugu. Ndi umunyarwanda umuntu wumva iyi concept neza. Nta kibazo na kimwe ashobora kugirana n'amategeko. Navuze politique, hariho présence du droit dans un discours politique. Yo président de la République avuze ati abantu bahohotera abategarugori tugiye kujya tubakubitisha amategeko. Ça c'est le droit, ça c'est la présence du droit dans un discours politique. Iyo avuga ati abakora ibi nibi hari urukuta rw'amategeko. Ça c'est le droit qui s'impose. So noneho icyo gihe kubijyanye n'uruhare rw'umuyobozi rero nuruye. Umuyobozi wese muzarebe umuyobozi utagira vision. Udatekereza mu buryo bwagutse ku mukuru w'igihugu yabidusabye. Ufite system itarimo accountability. Asiga ubusa, agasiga ibibazo by'urudaca n'amakimbirane. Our unity, ubu bumwe, buconnecta directement n'umunyarwanda. Ntabwo bwazaga gushoboka turebye regime zabaye muri iki gihugu. Muri za monarishe ntabwo ndi bugeye. Ariko ndaza kubabwira hari diskuru ya Perezida Habyarimana yo muri mirongo hari diskuru iyo ngiye gukotinga umuntu nirinda kuvuga ntareba text ubundi sinkunda impapuro. Hano haranditse ngo ni diskuru yavuze kuri 28 z'ukwa kane muri 1991 muri Kongere idasanzwe ya MRN. 1991 hari inkundura y'amashyaka menshi ni nyuma ya some ya Nabol ya Perezida Mitterrand ibihugu bya Afurika kuba demokratike bakemerera amashyaka menshi gukora. Icyo gihe Perezida Habyarimana yaravuze ngo ubumwe bwacu ni ihame rihatsa yandi muri Emerenide ivuguruye. Icyo gihe Emerenide yagombaga kwisanga hamwe n'ayandi mashyaka ntabwo yari ikiri ya parti unique. Ni nayo ntwaro nyakuri yo guhashya umwanzi. Ubwo bumwe nibwo bwatumye twirinda urwabayanga n'icuraburindi ry'ingoma y'abari baramenyereye kunyunyuza imitsi ya rubanda. Aha ni abavuga bo nibakayibanda. Ubumwe bwacu nibwo bwatumye dutsinda iyi ntambara. Sinzi niba yarayitsinze nibyo ntazi. Aba bagabo bamukundiye se dore nibyo. Hanyuma ese iyo tugwa mu mutego w'umwanzi ubu tuba turiye. Ukuri ni ngombwa kugira ngo tuzashobore kugera ku bumwe. Ubumwe bw'amoko kandi nanone ntibwashoboka ubumwe bw'imbaga nyamwinshi butagezweho. Ni ngombwa ko imbaga nyamwinshi yumva ko igomba kunga ubumwe kugira ngo hato ejo itazasubizwa mu icuraburindi ry'ubucakara. Abifuza gushinga amashyaka ubu bumwe nibwo bagombye kuba bafite mu nshingano zabo. Fin de citation. So uyu yari perezida w'abahutu nicyo kigaragara. Rubanda nyamwinshi muri discours nk'izi rubanda nyamwinshi muziki ibyo ngibyo byavugaga. Answer. Hanyuma rero ikibazo kirimo ahangaha ubumwe bw'abahutu ni ikintu kina jamais fonctionne kuko ntacyo bushingiyeho. Nigeze kubivuga muri amahirwe ya mbere nagize yo kuvugira imbere nyakubahwa Perezida wa Repubulika nabyo byari muri Unity Club mubwira nti I criticize your government but I believe in you. Ikibazo cyari ukuvuga ngo ubumwe bw'abahutu ça n'a jamais été un point fort de leur histoire ntibunashoboka kuko iyo bugiye gushoboka isufiye kuko cyo kwa padiri ugasaba misa y'abantu bishwe muri 73 ubumwe bugasanda kuko ntibubaho. Igishoboka ni ubumwe bw'abanyarwanda ni nabyo twavuze. So ikigaragara rero ahangaha ni iki noneho ngiye kugera ku buryo bw'ikintu cyitwa nabonye kimeze nk'ikinyoma kiri mu banyapolitike bacu cyangwa muri batwe niko ngiye kubivuga. Bambabarire Jean Speaker yaravuze ngo uyu munsi ndi buvugisha ukuri nkaho wagira ngo harabunda jyabeshye. So ariko ntabwo mvuze kwajya beshya
yaravuze ati ndi buvugisha ukuri yaravuze niyarangaje tujye dukoresha yo kuvuga ngo dusase inzobe hari igihe dusase inzobe abandi bagasasa igikara ikibazo rero nabonye nakibonye ni ikiye hari ikintu cyitwa la soumission du peuple à l'autorité l'autorité ashobora kuba parentale ashobora kuba politique ashobora kuba familiale ashobora kuba parentale ashobora kuba religieuse uzasanga abantu bamwe b'abanyapolitiki bafite imitima wagira ngo ufite icyumba nasa bakagira ibyo bemera kuvuga ibyo bavuga bitandukanye n'ibyo batekereza ugasanga umuntu buryo uwuriwe ni umuntu uri imbere muri wowe ntabwo ari uwo ushaka kugaragaza kuri we kuko le discours diffère y'umuntu uri wewe uretse ko bishobora no kuba conforme ku bintu bimwe na bimwe ikintu rero cyitwa ikinyoma mu muryango nyarwanda ntago navuga ngo ni ihame cyangwa se ntaza kugwa muri erezi zaba agency na ba Pierre Paya ariko njye nitegereza rimwe na rimwe hari nk'igihe duhurira muri forum nyinshi n'umukuru w'igihugu gahari hari uburyo dukora ba ministers muri za cluster mu magroup atandukanye tukagira ikintu twemeranya tukavuga tuti iki tuzakijyana mu nama n'umukuru muri cabinet se niki ukumvikana n'umuntu ikintu mukabyumvikana mukabirangiza noneho His Excellency yakigeraho umuntu agapima ikirere mwari kumwe akarebaho umukuru w'igihugu yerekeza akaduka ati akabara kanza akabasabifasha ijambo ati Your Excellency ati nanjye nuko mbibona ahubwo bagenzi banjye aba nabonaga aribo batabyumva neza kandi ugasanga n'icyo gitekerezo umuntu niwe wakizanye nta mazina ndi buvuge aba bantu barahari donc pour ta icyo twakugombye gukora twamubwira tuki Your Excellency twe twari twabibonye gutya donc twaribeshye ariko turafata guidance nshya kuri uyu murongo muduhaye ariko iteka umuntu ashaka kwerekana ko we donc hari uburyo ugerageza kuraporosha opinion yawe ni ya boss cyangwa niyo umuntu ukuyobora cyangwa wakugiraho influence mu buryo bumwe cyangwa ubundi icyo kintu niyo mpamvu y'umuyobozi abeshya n'abaturage barabeshya genocide yashobotse kubera ko ari genocide d'etat ntabwo yazaga gushoboka niyo mpamvu bayita crime d'etat donc gatekereza rero ko ikintu cyitwa ku ikinyoma icy'abandi bitaga ngo ni double langage nge nta nubwo nsigaye mbona ni double langage hari zanzu duha abaturage zitwa 4-in-1 niko mbona abantu bamwe bameze umuntu uramureba gutya ariko imbere harimo nk'abandi nka batanu so ibi bintu nsanga ari ikibazo gikomeye muri sosiyete yacu cyangwa muri politike yacu Habyarimana ye kubaha urugero rundi rwa kabiri ruri butume mubona ko ibi bintu nyakubahwa murambabarira ya minota yarenze no nitujya kuri Habyarimana turibuka byinshi munkundiye je veux conclure tujye muri iyo revolution numérique reka mbabarira gatoya duhita tunafata n'ikindi kibazo ntari nabajije d'accord kubera ko uri icyemezo cyo guhinduka nifuzaga ngo j'allais y arriver voilà merci ahubwo iminota yanjye urayitwara donc ikibazo kubindeba nibyo de par mon experience personnelle byo bavugaga nibyo nari burangirizeho ariko nari ngiye kubaha urundi rugero rw'ahantu mbere yuko ngera kuri biya ni minota nk'itatera bihagije nindenza aho umwe nzakwishyura mu kindi gihe hariho ahantu ejo perezida wa sena yari arimo avuga ngo abaturage abantu bavuga ngo yari ingoma zose hari undi mugenzi wawe nawe wari ingoma zose sindi bumuvuge muri kongere ya MLND ya gatandatu yigeze kureba abaturage babwira perezida Habyarima abaprefe babwira Habyarimana ibibazo biri muri prefecture bayobora ko hahagaze n'iki so Habyarimana kihoshe la tête sorry pardon azunguza umutwe
mu prefere shuje avuga ibibazo ndavuga ibibazo twubatse ibitaro ni igipande twatangiye ibindi twabonye abaturage ari kure muri bya bifaransa bye biremereye ati le manifeste nous interdit de nous orienter dans un développement national en ordre dispersé abantu babwira ibintu bitumvikana ageze ahantu noneho aba prefet bose bagiye bavuga ibibazo agira kuri umwe ubusigaye mwigeze gukorana mu minsi ishize arahaguruka arareba apima ikirere abona ko Habyarimana yarakaye aravuga ati nyakubahwa perezida wa Repubulika ati abanyagisenyi bambwiye ngo mbwire umubyeyi ko nta kibazo bafite nyuma uzi byabayeho ko aba prefet bose babahinduye hasigara we na Zed abandi barabirukana yengera ngo bariyanga wari kukibuye niwe bafashije agibyumba birangira gutyo ariko ibyo biragaragaza mu mateka aho abantu badashaka bataba abo bari bo aho abantu usanga harindura uburi barutema yeze le demagogue ibyo nibyo kwa kayibanda byo so voilà noneho rero par mon experience personnelle kubijyanye no guhinduka ibijyanye no guhinduka umuntu ashobora kwibaza ngo ariko Evode wo muri BBC no muri Minijuste bapfandike ni kibazo wenda wakwibaza ndaza gufata ntago ari bya bindi Dr. Yamuremye yise byo gushaka umugati hari mu bantu bampirimbanye z'ubwigenge bwa Afrika hari umuntu witwa Prince Louis Rwagasore yigeze kuvuga ngo vumujije re sur mes actes et votre satisfaction sera ma fierté donc icyo gihe c'est à vous de me juger ntabwo ari giye uvuga ngo bimeze gute Perezida Kagame aza I Toronto muri Rwanda Day yavuze diskuru yatumye njya gushaka itike ya kare yaravuze ngo abahashye ubwenge abafite amafaranga bahashye ubwenge mu buzane turabushaka abahashye ubushobozi turabushaka ariko abahashye imico mibi mu igumane hano bo nisanga mu bantu bahashye ubwenge nibazaga ko burimo gupfa ubusa kuko hari abantu warebaga ibyo ukora nge nkunda kwikorera evaluation self evaluation abangwa ariko muri imyaka 5 ngeze hehe kurwanya leta eske ni nge nyine fite team rimwe ugasanga nabantu barashaka kusobanura ibidashoboka namakosa abo bakoze niyo politiki utarayijyamo cyangwa utaranavuka bagashaka kubigushyira ku mutwe ngo niwe uzi gusobanura ibintu mwumve muri 1992 yamuremye hari ikintu yayoboye cyitwa Sesera Service Centrale de Renseignement Prime Minister yari nsengiye yaremye mwigeze mubona umuntu uyobora igihugu kera bo amashyaka hari ukuntu yagabanye za ministeri primature ijya muri MDR mwigeze mubona umuntu mu perezida uyobora igihugu ufata intelligence akayishyira muri opposition umuntu abari muzima ubwo bucucu se bwo babusobanura bate erega ntabwo ubucucu bw'abahutu erega ibyabaye byagega bivugwa ndavuga abahoze bayobora urwanda bamba barire ntabwo mvuga de manière générale abahoze bayobora urwanda ndavuga bayobora urwanda mbere ya 94 kuko abantu bakoze genocide mvuze ko bari ibicucu ntabwo naba mbere ariko ntabwo ndimo ku generaliza ngo mvuge ngo bumve ko hari ikintu kimwe runaka abantu basobanura ndu munyarwanda iyo bashaka kuyidramatiza bamwe barayidenatura bakavuga ngo igamije ku ngo kwemeza abahutu ibyaha batakoze et pour tout ça n'est pas le cas mu munyarwanda jewe yaramfashije nk'umuntu kandi niyo mpamvu mvuga ngo jewe ndi igipimo cyuko umuntu ashobora guhinduka cyane cyane iyo ashobora kwiyevaluwa akareba ibyo akora aka avec ces méthodes des méthodes qui se sont avérées inefficaces bo akavuga ati ibi bintu mu bwenge mfite reka ndebe ko nagira icyo nubaka hamwe n'abandi kubijyanye rero nagira ngo pour conclure ibyo navuze kuri character y'abayobozi ibyo dukora uyu munsi the decisions we take today inevitably will shape niyo itanga byemezo dufata nibyo bishapinga ejo hazaza h'igihugu cyacu president yaravuze ati turi Toronto ntabwo twasubiza ibihe inyuma nange nsaba amagaranti niba ntabwo uzanyishyuza bya kera ntabwo twasubiza ibihe inyuma ariko dufite ubwenge n'ubushobozi bwo kugena ejo hacu hazaza heza
President yaravuze mu minsi ishize ati we have to build a country with a character. Niba uri umuyobozi wowe utagira character, upima ikirere, utekinika imibare ukabeshya. So ntabwo nibaza ko wagira igihugu gifite character. Afurika yagiye igira ibibazo byo kugira abayobozi bireba, barunduka bakarundukana n'ibyo bitwa ngo barakoze nabyo bidasobanutse, kuko des hommes d'état à l'exemple y'umuyobozi dufite banyerere n'abandi nibo twagiye tubura. Ugenda ubona rero muri make aba nababwira ngo u Rwanda ni igihugu cyiza, ni igihugu giha amahirwe buri wese, inclusiveness, ni igihugu gishobora kubabarira, ni igihugu gifite ubuyobozi buhamye, ni igihugu mvuga ngo kirakinguye, u Rwanda rurakinguye ariko ntirurangaye, kandi nkavuga ngo wisunga umugabo mbwa mugakubitirwa hamwe. Buriya niko bimeze. Reka ndangiriza ahangaha. Yes, iyo wisunze umugabo mbwa babahondera hamwe. Niko bimeze. Bo voilà, ibindi wenda turaza kugira umwanya wo kubiganira. Ariko we have to build a country with a character. Tugomba kuba abayobozi bafite character, otherwise buri muntu akibaza ngo hoya is Rwanda going, kugira ngo uze kubona igisubizo biragusaba kuba umuyobozi ufite character, kuko ni nabwo wakubaka a country with a character nk'uko umukuru w'igihugu abidusaba. Nkibaza ko tugendeye muri uwo murongo tukubaha amategeko y'igihugu, tukamenya abo turi bo, tugaterwa ishema no kuba Abanyarwanda, ejo hacu hazaza heza, ni heza, ejo h'iki gihugu harabengerana kurusha uyu munsi.